igihe cy'ibinshuti bavandimwe ndetse umunyabwenge akwiriye gutekereza akareba uruhande aherereyemo akava n'inkomyi mu nzira akaba amaso. igihe cy'ibinshuti bavandimwe ndetse umunyabwenge akwiriye gutekereza akareba uruhande aherereyemo akava n'inkomyi mu nzira akaba amaso. Umusirikare wa leta w'isi ahora yiteguye kurwanira igihugu cye agaharanira kugiteza imbere kugeza ubwo apfuye adacogoye. Natwe rero nshuti bavandimwe turi abasirikare ba leta y'Imana, haguruka uhangane n'ubutware bw'umwijima n'iby'igiciro kugwa ku rugamba rw'umukiza. igihe kibi nk'iki Yerusalemu dore ingabo z'Abaroma zimaze kutugota, kandi uko ibihe birushaho kuba bibi niko benshi barushaho gusubira inyuma. igihe kibi nk'iki Yerusalemu dore ingabo z'Abaroma zimaze kutugota, kandi uko ibihe birushaho kuba bibi niko benshi barushaho gusubira inyuma. Umusirikare wa leta w'isi ahora yiteguye kurwanira igihugu cye agaharanira kugiteza imbere kugeza ubwo apfuye adacogoye. Natwe rero nshuti bavandimwe turi abasirikare ba leta y'Imana, haguruka uhangane n'ubutware bw'umwijima n'iby'igiciro kugwa ku rugamba rw'umukiza. ingorane nk'iz'Abisirayeli ku nyanja itukura Farawo abari inyuma, hirya no hino hari imisozi miremire, bagiye mu kwizera Uwiteka arabambutsa. Natwe uyu munsi aratuzi tumwiringire, tumuhanga amaso azihesha icyubahiro. ingorane nk'iz'Abisirayeli ku nyanja itukura Farawo abari inyuma, hirya no hino hari imisozi miremire, bagiye mu kwizera Uwiteka arabambutsa. Natwe uyu munsi aratuzi tumwiringire, tumuhanga amaso azihesha icyubahiro. Mureke guhindira imishyitsi imbere y'urupfu, kuko uwarunesheje arahari. Yadusezeraniye kumwizera wese azamubera ingabo imukingira. Umusirikare wa Yesu nyakuri yamenye urusika rwadutandukanyaga. Yesu yararwashije cye nimuze twigireyo, ndetse ambasaderi wacu ni Yesu wanesheje. Mureke guhindira imishyitsi imbere y'urupfu, kuko uwarunesheje arahari. Yadusezeraniye kumwizera wese azamubera ingabo imukingira. Umusirikare wa Yesu nyakuri yamenye urusika rwadutandukanyaga. Yesu yararwashije cye nimuze twigireyo, ndetse ambasaderi wacu ni Yesu wanesheje. Mureke guhindira imishyitsi imbere y'urupfu, kuko uwarunesheje arahari. Yadusezeraniye kumwizera wese azamubera ingabo imukingira. Umusirikare wa Yesu nyakuri yamenye urusika rwadutandukanyaga. Yesu yararwashije cye nimuze twigireyo, ndetse ambasaderi wacu ni Yesu wanesheje.